ko isezerano twagiranye zari papa Ni ntabwo nzi agateganya n'ibitekerezo ahubwo uko tuyekinze n'umwana w'umwe gusanzwe wadufashije wadufashe basi iyo twabona ahantu turari ijoro rimwe hanyuma mu gitondo tugakomeza ntazi ngo bakubita bakubita ndanyita Emile umukobwa njye nitwanye ni n'umukunzi wanjye ibyo bari kubaziza simbasi ibyo ni birebire reka tubire ndende wa musore nitwara tubihera ngo inkuru yacu ni igitabo kitarangira gusa uradufasha se basi watubare ukabasa ahantu byibuze turambika umusayi ijoro rimwe mbere ka mujyama kuri mani shirimo imana igisha no reka twihangane ndabizi ubuzima buzahinduka nta mvura idahita sibyo Shenzire imihanda nyirukanyishije ariko tahe turuhuke tumara kuruhuka wowe uramfasha ushaka abandi basore bashoboye kwifashisha andi maboko uzane nk'abasore nka barindwi byibura abo ushobora kubona wizeye nawe bakora akazi abaginga ntabwo bazakwihisha ko ndi kubakurikirana aho bajya nubwo aho bava ariho turi kugera tubakote tubafatiremo hagati uri kunyumva ndakumva neza saa ni uko nguko akazi kagiye gukorwa urabona ndarushye nawe ndabizi neza nubwo ndataho umwitozo nawe warushye ariko twifashisha andi maboko nicyo kintu ndi kubona gikenewe ibaze ko ndi kugera ku mazi nk'ayangaya nkumva nayanywa bose yangana kwiriya ngegera y'umukobwa ariko n'ubundi nshuro nimba fata neza gutya saa kintu nari ndi kumva nta kuntu wamarira kano kazi oya ntabwo nakakurekera nzi mubanza nibishakira ahantu bari bya nyabyo bundi nabona ko binaniye oya nkaba uri gushaka abo basore oya shaka abo basore kuko umunsi wacu dore upfuye ubusa okay nakugeza ku modoka bakugeza mu rugo ukajya kuruka noneho ngiye ngasigara ahangaha ku buryo nabigaho iri joro ryose ndi kubahiga noneho nkagura umwanzuro ejo mu gitondo abiri mu modoka mfitemo amazi kuko ayanga ushobora no kuyoga ugasanga guteye ikibazo kuko ntabwo uyamenyereye Emile ningufata Mami wanje uri ishema ryanjye ntacyo nabuze igihe uri kumwe nanjye ubuntu bwawe burenze byose Imana yanjye nzagushima iteka ishema ryanjye ni wowe Mana nzagushima mu maso y'abantu ishema ryanjye ni wowe Mama urukundo rwawe ntiruzigera rurarangira wankijije mu byago byose urukundo rwawe rukomeza kumurikiza nta kindi nshobora gukora uretse kugushima Mwami wanjye urakomeye kandi ukiranuka ishema ryanjye ni wowe Mana nzagushima mu maso y'abantu ishema ryanjye
yanjye ni wowe mama, urukundo rwawe ntiruzigera rurarangira. Ubuzima bwanjye buri gukorera amahoro ya anyuzura umutima, nzakomeza kuvuga ibyiza byawe, nkiriho nzahora ngushima. Ishema ryanjye ni wowe mana, nzagushima mu maso y'abantu. Ishema ryanjye ni wowe mama, urukundo rwawe ntiruzigera rurarangira. Ndagushima, urukundo rwawe rwaranute. Ndagushima igikombe erega mana, ndagushima kubera ineza yawe itagereranywa. Erega mana ndagushima, urukundo rwawe rurahoraho, ruraho iteka. Umugongo wawe wakijije mu bihe bikomeye, amahoro mu mutima wanjye. Nubwo inzitizi zigenda ziza, urukundo rwawe rwampamagaye. Erega mana ndagushima kubera ineza yawe itagereranywa. Erega mana ndagushima, urukundo rwawe rwampamagaye, ruhoraho iteka. Uru rumuri mu mwijima, uri imbaraga zanjye mu rugamba. Ndagushima ku byiza byose uwaheye ubugingo bwanjye. Erega mana ndagushima kubera ineza yawe itagereranywa. Erega mana ndagushima, urukundo rwawe rurahoraho, ruhoraho iteka. Uru rumuri mu mwijima, uri imbaraga zanjye mu rugamba. Ndagushima ku byiza byose uwaheye ubugingo bwanjye. Erega mana ndagushima kubera ineza yawe itagereranywa. Erega mana ndagushima, urukundo rwawe rurahoraho, ruhoraho iteka. Mwami w'ijuru n'isi ndagushima, urukundo rwawe ntiruzigera rushira. Ndahimbaza izina ryawe iteka. Erega mana ndagushima, ndagushima. Erega mana